buri munsi injira abantu tutazi mu nkambi tute badutera iterabwoba bamwe n'abasirikare ariko bakingira bambaye bisanzwe ukabona ibi byose kuba leta ibidukorera hari inyungu zayo ariko bikabangamira inyungu zacu uyu uvuze ngo baje kubareba babatera ubwoba babateye ubwoba mu wuyahe magambo hari ikintu kibaho hano ikibazo aba bakozi ba hano bahagarariye leta mu nkambi bagenda bakoresha zimwe mu mpunzi hano bakababwira yuko ati twe nidukomeza kwitambika imigambi ya leta bazadufunga tutazamenya n'uko byagenze bazadushimuta ntituzagera tumenye n'igihe twaviriye mu nkambi ariko ibyo ngibyo umuntu ashobora kubyumva akumva ko ari nk'ibintu byo gukabya kuko none kubashimuta mu Rwanda ni igihugu kirimo umutekano kuki babashimuta ubungubu ntabwo ari ubungubu kuko mu kwezi kwa 11 k'umwaka ushize Perezida wari uriho n'ubundi nawe yafunzwe na polisi nyuma yaho nta kigeze kigaragaza cy'icyaha yari yakoze gusa nuko batari bakeneye yuko bari buba perezida w'inkambi muri rusange impunzi zikeneye gutaha kuko tugiye kureba mu mpande zose dusanga leta igenda itubangamira mu nyungu zacu kuko niyo bigeze no kujya gutuzwa mu gihugu cya gatatu umuntu aragize gutya igihe cyo kukurira indege ati ngo nta karita y'impunzi ufite hari aba bari bafite amakarita y'u Rwanda nyuma yaho baza kuyatanga ubu n'umwana mutoya afite imyaka nka 17 nibwo atuzuza imyaka yo gufata icyangombwa ntabwo bigeze bakimuha wagira ku kibuga kinega ati ngo nta cyangombwa ngo subirayo abantu bakagenda bagaruka gutyo tukabona yuko akaba ari leta itubangamira none mwebwe hari nk'ibindi bikorwa bari babajyanamo bya politiki cyangwa se iki hari igihe rimwe na rimwe bitewe n'impamvu z'umutekano w'umuntu ariko bikorwa nabyo birakorwa kuko abagiye bafata ayo marangamuntu bari baragiye bayafata kubera inyungu bari bagiye kumarira igihugu cyarangira bakagaruka mu nkambi nyuma yaho batanga amakarita yabo kubasubiza amakarita y'impunzi bikaba ikibazo kandi n'ubundi babarubonye impunzi ni ukuvuga hari impunzi aho ngaho wowe uhagarariye zafashe amakarita y'indangamuntu y'u Rwanda kandi ari abanyekongo hari abazifashe bazihawe na leta hari n'abagiye bazifata mu rwego rwo gushaka akazi babuze uko bakwigira ariko nyuma yaho bose bagiye bazitanga zaratanzwe nta mpunzi ubungubu ikifite ikibazo ni ukugira ngo hazaboneke ikarita y'impunzi iyisimbura izo nyungu uvuga ni nk'izihe inyungu nyinshi zitandukanye mpa nk'ebyi abagiye bakora igisirikare cy'igihugu abagiye bakora igipolisi bakajya mu gipolisi no mu gisirikare kandi ari impunzi amakuru yafite gihamya gihamya kirahari cyane kabisa mu rwandiko twanditse rwa mbere twasabye leta na HCR yuko batugeragereza badushakira ikindi gihugu twabamo kuko batubwire ko Kongo ngo ufite umutekano muke ariko bakadushakira n'icyo gihugu cya gatatu umuntu adakomeje gutegereza imfashanyo z'inkica nkikize ziri no gutuma abantu bicwa n'inzara aha ngaha